Reka nizere ko mumeze neza cyane, mwebwe mudukurikirana hano kuri Bikorwa Official. Nk'ibisanzwe twagarutse muri wa mwanya wacu w'amakuru abagezweho mu ruganda rw'imyidagaduro. Amakuru tugiye kubagezaho turayakesha ikinyamakuru cy'Igihe. So ngo bimeze bite? Nyuma y'igitaramo cya MTN Iwacu Muzika Festival cyabereye i Rusizi mu mpera z'icyumweru gishize, umuhanzi Bwiza ntabashe kujyana ababyinnyi be, yahishuye ko byatewe n'uko muri bo harimo abatinye urugendo rurerure rwo kuva Kigali ujya i Rusizi. So ibi yabigarutseho nyuma yo gutaramira i Rusizi mu gitaramo cyabaye ku itariki 12 Ukwakira uyu mwaka turimo. Nibwo yari abajijwe impamvu yahisemo gutarama wenyine, nyamara ahandi hose yagiye azenguruka yaragiye ajyana ababyinnyi be. Bwiza wari ubanje kubazwa niba ataba yaragonzwe n'ubushobozi, cyane ko urugendo rwari rwarabaye rurerure, yabihakanye bitera utwatsi, avuga ko ikibazo cyabaye amahitamo y'ababyinnyi be. Mu magambo ye yagize ati: "Ababyinnyi banjye bamwe muri bo batinye ingendo ndende, kandi sinajyana bamwe ngo abandi mbasige cyase basigare, ariko nabo basigaye mu myiteguro, tuzongera gukorana hano mu karere ka Rubavu. Ntabwo ari ikibazo cy'ubushobozi kuko nanjye mfite imodoka nabizanira cyangwa nkanabategera indege ikaba, ikibazo cyabaye ingendo ndende." Ayo ni amagambo Bwiza yabwiye ikinyamakuru Igihe. So Bwiza yavuze ko kutitabira kw'ababyinnyi ntacyo byishe ku gitaramo cye. Bwiza yaboneyeho kandi kurarikira abakunzi b'umuziki we i Rubavu kuzitabira ari benshi, abizeza igitaramo cyiza, cyane ko ari nacyo cya nyuma mu bitaramo bya MTN Iwacu Muzika Festival byari bimaze iminsi bizenguruka imijyi itandukanye. Ibi bitaramo byatangiriye mu mujyi wa Musanze, byanyuze mu yindi nka Gicumbi, Nyagatare, Ngoma, Bugesera, Huye, mbere y'uko bigera i Rusizi aho biheruka, mu gihe ku itariki 19 Ukwakira uyu mwaka wa 2024 bitegerejwe kubera i Rubavu, ari naho bizasorezwa ku nshuro yabyo ya nyuma. So tukiri ahangaha, Bwiza ababyinnyi be ngira ngo mwabyiyumviye ko atari impamvu y'ubushobozi, ahubwo bamwe muri bo batinye urugendo rurerure rwo kuva i Kigali ujya hano ibi bitaramo cyari cyabereye i Rusizi. So guys, tubashimiye ko muba mwadukurikiranye muri benshi. Turabikunda ko mukurikirana ibiganiro byacu, naho mu yandi makuru ari buze gukurikiraho. Caho caho.